uretse ko ntawundi twigeze tubona kuri mugaru ko nta n'umwe yigeze anatwoherereza na bush ko nta n'umwe yigeze anahashyira n'icyumba cy'ishuri ko nta n'umuti wigeze uhagera nyakubahwa perezida wa repubulika turagushimira ibikorwa byose umaze kutugezaho nuhagera uzashake se ni kigali yimukiye ibugarura reka nsoze tudutahirize abanyabugarura murakoze cyane murakoze reka nsoze n'iri jambo mfite kado igendanye n'ijambo ry'imana igira iti uwiteka niwe mwungeri wawe ntuzakena azakuryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi akujyane iruhande rw'amazi adasuma gusubiza intege mu bugingo akuyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye ukuntu uzatinya ikibisi cyose kuko uwiteka ari kumwe nawe inshyimbo ye n'inkoni ye nibyo biguhumuriza agutunganiriza ameza imbere y'abanzi bawe ni ukuri kugira neza n'imbabazi bye bizakomaho iteka ryose agusize amavuta mu igikombe kizaseseka Thank you.